Murakaza neza muri studio ya NEGA muri New Explorers Girls Academy mukaba muri kumwe n'IMANISHIMWE Anipha. Iki ni cya kiganiro benshi muri mwe mutegereje kizwi nka New Generation Shows. Tukaba twagize abatumirwa muri studio yacu, umwe akaba ari ibumoso bwanjye undi iburyo bwanjye. Tukaba twatangira bivuga abaribo. Murakaza neza. Murakoze. Amazina yanjye ni IRADUKUNDA Divine, hagarariye umuryango w'Impact muri NEGA Girls Academy. Murakoze cyane. Amazina yanjye ni MUTUYIMANA Zachiah, nkaba nari mpagarariye muri NEGA umuryango wa niba nari mpagarariye gusa ubu natanze ububasha ku mugenzi wanjye Divine. Mwese mukaba mubibona ko abana batumirwa n'abayobozi bayemo. Tukaba dutangira tubaza Zachiah, ubundi Zachiah ni iki muri rusange? Murakoze cyane. Ubundi muri rusange amagambo arambuye ni Youth Impact Mission. Bishatse kuvuga ngo ni yihe misiyo urubyiruko rufite. Natwe nk'urubyiruko ni yihe misiyo dufite, kaba ishingiye cyane ku bintu byo kwiga leadership, ubuyobozi, kuntu umuntu yavamo umuyobozi mwiza w'ejo hazaza, and even umuyobozi aba afite mission. Natwe nk'urubyiruko ni misiyo dufite imbere zacu. Wow. Tukaba tugarutse kuri Divine. Ubundi Divine ndumva iba muri NEGA se haba yabiba no hanze ya NEGA. Watubwira ukaba wanatubwira ninde waba uyikuriye mu Rwanda? Murakoze. Wenda ndahera ku cyumba cy'ijanyuma. Umuntu ukuriye mu gihugu yitwa Sam Birondwa. Cya kabiri, ntabwo ikorera muri NEGA gusa, ikorera no hanze, ndetse kabiri no ku rwego rw'igihugu, akaba ari naho nyine natwe dukura kuba yaraje muri NEGA. So ntago nyine ikorera muri NEGA gusa, ikorera no hanze, ko tujya tugira n'umwanya ujya uduhuza twese. Ikorera no mu bindi bigo, tujya tugira vision conference ijya iduhuza iba buri mwaka, nyine ikaduhuza twese nk'ibigo bifite urumva ko nyine ni ku rwego rw'igihugu, ntago iba muri NEGA gusa. Arakoze cyane mugenzi wacu Divine. Tukaba twagaruka kuri Zachiah nk'umuyobozi waba warayoboye umwaka wa 2018 muri NEGA. Nagira ngo mbabaze wenda ni kimwe aba mwaragezeho cyagaragarira buri wese. Yego, murakoze cyane. Ikintu navuga kuri ni umuryango watangiye umwaka ushize wa 2018, ikaba yaratangiye ari abantu bake, itangira ari abanyeshuri gusa. Ubu ngubu imenyekana hanze ndetse iranafungurwa ku rwego rw'igihugu. Baradusura, baratuganiriza, twageze kuri byinshi kuko yatangiye abantu bake cyane. Bimwe mu bayitangije twagiye duhura n'imbogamizi nyinshi, gusa kuba twarigaga kuba abayobozi b'ejo heza hazaza, twagerageje gusolva ibyo bibazo. Twageze kuri byinshi, twafashije abanyeshuri, dufasha abaturanyi hano hanze duturanye, dufasha abakene bagera muri 5, dusura abarwayi kwa muganga, dutanga ihene. Twakoze byinshi cyane, tugerageza no kuba twakora inspiration ku banyeshuri bo mu kigo, tugategura nk'amahugurwa. Twagiye dutegura event atandukanye, tukigisha, tugahamagara abadukuriye ku rwego rw'igihugu bakaza bakadufasha cyane, ko ari abantu bari inspired cyane. Murakoze cyane. Wow, ndumva ari byiza cyane. Tukaba twagaruka kuri Divine nk'umuyobozi mushya waba warahawe ububashya muri 2019 kuba wayobora muri NEGA. Ni iki wenda waba uzanye gishyashya muri ya NEGA? Murakoze. Wenda ubundi mu bintu yigisha kuba abayobozi b'ejo hazaza, twigisha urukundo, twigisha ibintu byinshi. Nkongeho ikintu nzanye wenda nk'akarusho, ntago nje gutangira, ahubwo nzubakira ku byo bagezeho. Nzongera urukundo hagati y'abanyamuryango dufite. Tuzagerageza gukora ibikorwa byinshi nk'ubushize twabaye aba mbere muri vision conference. Noneho n'uyu mwaka turashaka kongera kuba aba mbere, kandi ntago waba uwa mbere utarabikoreye. Nyine
ikintu ngiye kubafasha nzabafasha gukora ibyo bikorwa byinshi ndetse dufatanyije tuzagera kuri byinshi ndizera ko tuzagera kuri byinshi twongera tukababambira muri vision conference. ndakeka bwese burabyiyumvira ariko tariki enye z'ukwa 10/2019 muri NEGA hakaba harabaye ikirori bakaba barakiriye umuyobozi wa ku rwego rw'igihugu. Ndakeka hari impamvu iyo event mwaba mwarayiteguye, watubwira impamvu ya event ukanatubwira wenda n'izina ry'icyo kirori mwaba mwarateguye. Iyo event yabaye itariki enye z'ukwezi kwa 10 muri New Explorers Girls Academy yitwaga Time to Become Zenith. Wenda ushobora kwibaza ngo Zenith bishatse kuvuga iki? Zenith means strong. So ubundi the purpose y'iyo event yari kugira ngo kuko yabaye at school at large, yari kugira ngo inspiring abanyeshuri kuba ni igihe cyo kuba strong. Mbese tukikuramo ko turi weak tukaba strong. Noneho muri iyo event twatumiye umuntu uhagarariye Youth Impact Mission ku rwego rw'igihugu, yabanye natwe aganiriza abanyeshuri baba inspired cyane, byari ibintu byiza. So nyine ubundi purpose cyane y'iyo event yari kugira ngo aze abaganirize ko n'abantu binspira cyane, abantu bakwiye rwose barinspira, ndetse n'ibintu n'umuyobozi w'ikigo rwose hano mu kigo cyacu aba yahaye agaciro cyane, aba yanahaje. So nyine ubundi purpose y'iyo event cyane yari kugira ngo yongere ishishikarize urubyiruko ko hari icyo dushoboye kandi twabigeraho. Murumva ko byari bikaze kuri tariki enye z'ukwa 10, ariko nkaba numva umuyobozi mukuru mu Rwanda yaraje Zachiah. Bisobanuye iki kuri wowe kuba umuyobozi mukuru muri mu Rwanda yaba yaraje ku kigo cyayo kwitabira kiriya gikorwa mwari mwarateguye kizwi nka Sika is time to become Zenith? Murakoze cyane, ni ibintu bishimishije, ni ibintu ubona ko bitangaje kuba umuyobozi wa cyangwa uhagarariye mu Rwanda kuba yaza nko mu kigo cyacu akaza kureba NEGA akaza kutuganiriza. Ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu bitangaje kuri twebwe, ni ibintu twishimiye cause yaraje aganiriza abanyeshuri at large, barabyishimira, baba inspired cause ni umuntu uri inspired cyane, natwe turamwubaha cyane. Murakoze cyane. Wow, tugiye kuvuga twavuga byinshi. Aba ni abatumirwa bacu uyu munsi. Iki ngiki akaba ari cya kiganiro musanzwe mwese muzi nka New Generation Shows, ariko nkaba narangiza mbabwira ngo niba udashoboye kwirukanka genda buhoro, niba udashoboye kugenda buhoro kamba, niba udashoboye gukamba kururuka. Icyo upfa gukora nuko udasubira inyuma ukomeza kugana imbere. Iki ni cya kiganiro mwese muba mutegereje. Ndabarakira kizagaruka utaha. Ciao ciao.